yaba abahungu ashaka kujya gupfubura sibyo yaba umukobwa ashaka kujya kwiyandarika ako ntabwo ari ukwiyandarika ngo bigiye kuba business yego ubwa yaguyemo ubwana nari mfite ubwana bwinshi mu mutwe urakamarine nshobora nko kuba nomero zanjye nimero zawe bakajya rimwe icyo bashaka kugira bakajya bamamagara nkagenda bimeze bite mukobwa mwiza bimeze neza bimeze fresh ya shaka natwe tumeze neza ndabibona rwose hano twakiriye umukobwa umeze fresh umeze neza ni muri kigali hajya ni muri kigali uri muri kigali yes uzamara nk'imyaka ingahe ego ko kiramara ndumva imyaka yose yes ndira uzakecurira muri kigali niba ngombwa pe uhuzukurize ari nakuzukuruza nakuzukuruza okay ahangaha rero tugiye kuganiriza abakunzi bakuri Eric TV sibyo nyine ugiye kuduha ikiganiro kuri Eric TV yego uri kiriya yes uri fresh yeah I'm ready uri ready yeah. uri neza yeah okay ubuse duhere ubuse twagihera hera reka tumare dusuze abadukurikiranye hano tubahaye ikaze kuri Eric TV abantu badukurikiranye umunsi ku munsi yaba bo hanze yabo mu Rwanda twishimira nyine uko bareba ibiganiro byacu uko bareba kuri YouTube yacu uko basura comment zabo turazishimira sibyo okay twahuye n'umukobwa mwiza rero tugiye kumuganiriza ku buzima bwiwe story agiye kuduhereza story yabi y'ubuzima biraterwa n'ahari buhere sibyo okay nizere ko bameze neza abakurikirana Eric TV sibyo amazina yawe bakwita nde aho wavukiye uko waje muri Kigali sinzi niba ari ngombwa ariko heraho ngo utubwire ibirakorohera ariko nuze gutuburira abanyarwanda abantu b'i Kigali turabasha bajya babatuburira bajya batubu okay amazina yanjye ni Uwamahoro Nadine inde Uwamahoro Nadine Uwamahoro Nadine yes okay icyo kiravivuye ikindi nkaba mvuka mu karere ka Rwamagana Rwamagana hano hepfo ni hano hafi ntabwo ari kure cyane aha none utuye muri Kigali ni naho wavukiye Rwamagana Rwamagana kujya muri Kigali ni ibintu byoroshye cyane ni ibintu byoroshye cyane na birenze biba birimo okay none muri Kigali cyangwa se wakuze ute nyine hano hari Rwamagana ye urebye hari Rwamagana nubwo birenze cyane pe kuko urebye nagize nk'imyaka igera nko muri 10 cyangwa ingahe dusubiye inyuma ho gatoya mu buzima busanzwe ngiye ubundi nakure hanze hanze hese kandi muri Uganda mbese muri staff kurebye nagiye nkunda kwazenguruka cyane mate bitewe n'imijyango se cyangwa warakarara hoya hari imijyango ufite imijyango yes icyara neza ari kureba muri kamera uri gutinyiza hoya ni iki se hari ibintu birimo birenze nuko utikwije oya buriya hari impamvu umuntu aba yicaye gushya nawe ubibona urikwije ariko ukuntu ndikwije nta kibazo mbese okay wakunze kuzenguruka East Africa sibyo cyane Uganda warahabaye Uganda narabaye Nigeria ndaba ako nawe nabaye cyane nabaye nk'amezi agera nko muri 3 kubwo imijyango ariko yes ariyo famiye naga ari uburara naga ari uburara okay sura ko uburaya koko uburara uburara rero ikinyarwanda kigenda ikinyarwanda kigenda cincanga njemeje bo nibura nago nabone nakimenya neza baruvuze ngo nubushye nenge kuba ngo nuburaya uburaya Nagarubura. Gari ubwo imijyango. Yes cyane. No kujya kwigayo mbese urebye kujya kuvuga uti ngiye kujyayo sho no gutembera no kuvuga umuntu agiye kurira isi biba byemerewe. Isi se bayijya gute? Ego kwa ko ni nyine ubusohokanye ni baby cyane cyana akavuga uti tugende yara ku mazi. Njye nsohokana ni baby. Kacina rarayo reka reka nibaho hoya washa gusohokana nayo ko nyecho bora gusohokana ni cyane washa gusohokana ni baby nge ngasohokana cyane ni kisubundi amaye icyana se cyana ni cyana kigikobwa nyine na urabyumva yeah none se icyana gisohokana ikindi wewe uri umukobwa icyana gisohokana gende umukobwa ubwo iyo mvuze icyana wewe uburi umusore gende icyo cyana gikobwa yes okay ubwo weho wewe baragusohokana cyangwa urasohokana oya ngiye baransohokana okay ndumva ibintu ari fresh ndumva ari tayari sibyo baragusohokana
ariko nanye ndisohokana simvuze ngo najya ntegereza ngo buri muntu asohokane umubuse iyo wisohokanye aba yese nirire umubuse kubera iki eko nanye mba medita neza buriya ra okay none se nyine abantu uri kuba cyanga cyanga ngaho Uganda ngaho Rwanda ngaho Nigeria nyine twakubajije wavukiye mu Rwanda sibyo rwamagana mukwiga nyine watangiriye he ukomereza he mukwiga urebye nigiye naha amashuri mato ya cyane rebe navuye na mfite imyaka 5 imyaka 5 gusa yes ngenda hanze ngarukeje ubu mfite imyaka 18 ya urumva ko namaze igihe kinini cyane no kwiga urebye amashuri menshi nayo igihe hanze niyo mpamvu ikinyarwanda kiri kugusoma yes niyo mpamvu njye namvugamo agakeya byaba ngombwa nkazanamo n'urukiga wajya kuvuga ubura uburara ukavuga uburayi rugenda runawanya mu mpora mpora yes okay kine buzima okay none ukuntu gahunda zesitaye sibyo hano mu Rwanda ngo hari abakobwa bari muri business weho mu hano mu gihugu cy'u Rwanda uri gukora mishi nyine hano muri Kigali ni mu miryango gusa cyangwa hari utundi tuntu uhugiyemo nge hari utuntu mba mugiyemo buriye bwo se wabana n'imiryango goko nge mu buzima busanzwe nkunze kwisohora BM zanjye z'abantu babakiriya nk'umuntu akamamaga ati vayo usohorera umuntu gucya nkagenda ukabimusohora nyine bigasohora yes bikaba birasoze nkaba nizaniye faranga zanjye ubu ni nkituriza okay ugaturiza muri yezu cyane rwose ndumva bitoroshye ntabwo biba byoroshye akazi kaba buri munsi urebye na supposing amanywa mu cyumweru ko washobora kuba kumpamagaramo nk'inshuro nk'enye cyangwa 5 yes none se ndabona nyine wambaye nk'abastari sibyo gute se gute ariko nawe wabirenze na bintu biba birenze ndabidanje byo ariko nyine wambaye neza merisi wambaye neza nuko wambaye bigufi none se ujya kujya kwambara byaba indi birebire ubu imini bazikuye rekase kunabizi kunabizi uzabimenya bagukubise nk'ikibando ku mwana nta muntu wankubita mu Rwanda hano ntabwo bakina baragukubita koko se nabyo narenze imini ni ntabwo bazicyambarwa nyine nuko wambara neza ukikwiza ukageza hasi ubwo ubutaha ntabwo urabona kiramani isa kubita abantu uko bambaye amamini ariko ziko nigeze kubibona kuri TikTok no kuri YouTube ngo akubita abakobwa yise ngo niki ngo ni kuri TikTok TikTok ni TikTok niri ururimi rukomeje kugucyanga Kinyarwanda kivanze n'icyongereza vampora mpora okay none uri muri business hano mu gihugu cy'u Rwanda yes na ajya no gupre no gupretinga utuntu twabandi ni utuntu twabandi turi aho ngaho ariko nanjye ndi muri radi mfite gahunda zo kwigira ko nakikora ari akanjye ukorera abandi ushaka kwikorera nawe yes nanjye nshaka kwikorera akanjye nyine hano mu gihugu cy'u Rwanda abakobwa nyine bivugwa ko amafaranga bayakura nyine ku bagabo wowe wayakuye he njyewe se njyewe nyine nk'uko nakubwiye iyo umubosi amamagaye gutyo uti ngo runaka waza ukakora nk'umuntu uzi ngizi ndagenda ubwo ngubwo ngatangira gutyo nyine nkabona amafaranga gutyo kuvuga ngo ngiye kugenda njya mu bagabo ibyo bintu ntabwo nabishobora none mu rurimi rw'iwanyu mu Bugande kujya mu bagabo ni ukugira iki nako mu rurimi rw'abaganda pani rw'iwanyu iwanyu si mu Rwanda ubundi iwacu ni mu Rwanda nandi wacu none mu rurimi rw'Urugande nyine kujya mu Buraya ni ukugira iki kujya mu Buraya kaka anti ubu yagara kugenda mu Buraya mu Bwenzi Uburaya babwita ubwenzi Uburaya babwita ubwenzi ubwenzi uba uri mwenzi uba uri maraya kare cyo nacyo kimwe none abasitari bo mu Rwanda i Rwamagana hari abasitari benshi bavuye sibyo kandi nawe urabazi uzi ninde wavuye i Rwamagana w'umusitari w'umusitari wo nzimo nzi ko havuyemo n'uza cyangwa si mwibagiwe ndumva mbibagiwe urabibagiwe ndumva mbibagiwe kandi umukandi yambibutse kandi nawe ushaka kuzaba umusitari nanjye ndashaka kuzaba umusitari ngaho ivuge ko uri umusitari w'i Rwamagana nanjye ndashaka kuzaba umusitari w'i Rwamagana none se ufite ababyeyi ya ababyeyi ndabafite bombi urabafite ariko muri Kigali uribana muri Kigali ndibana ya muri Kigali waje ku mpamvu z'akazi waje ku mpamvu z'iki nge naje ku mpamvu z'akazi kandi urebye no mu rugo naho urebye bari no mu Kigali sinivuze ngo tibare mu byaro ni hano n'ese i Kigali wahageze ute nyine kugira ngo uhagere nge muri Kigali nahageze ute kuri nahageze i Kigali nahageze uko warahizanye wewe sibyo cyabara mwarahimukiye
twarahimukiye mwarahimukiye ariko nabo kibana n'ababyeyi nago nyibana byagenze bite rero narebye yuko kubana n'ababyeyi kandi ndi kugenda nkura mbaze tumuyase mama se dadi kunyene amavuta yo kwisiga cyangwa umwenda wo kwambara ndareba ndavuga uti si bibintu buri kimwe najya kukibaza mami wanjye cya dadi wanjye urumva ibyo bintu atangira n'ikibazo mfata umwanzuro wo kuba uti kangiye njye kwishakishiriza nanjye buri kimwe nzajye nyimenyera ukimenyera yes aha uje neza none ukimenyera gute kandi mu rugo wakimenyera none se akazi ukora niba ari uguprinting tuboro impapuro uri mu rugo ntabwo wabikora ntabwo byakunda ndi no mu rugo byatewe nko kuntu nabana azanye mu mashini mu rugo ariko ntabwo bishobora gukunda kubera ko yari nk'ibintu basi tusipoze ngari nko muri bare wenda nk'abakire abashaka BMW zazo ndi zisohoye ku mashini bikaba ngombwa rero nk'umuntu uzambwira uti ngakira sore izi ngizi gucya na nomero ngende mu rugo ntabwo bishobora gukunda okay ubwo ugenda ukarara akazi kari kazasubira aho oya nago ndarayo ngenda ngakora ibyo nkora kandi yo ngiye mbanze ko ndakora nka vene zanjye cyangwa 30 yego none se kuverisa nago nyamverisa ahubwo ndayo ndanye ndagenda ngicara ngategereza ko bamemba okay ubuhembwa ku kwezi nakazi oya nago ari ku kwezi ngiye yo nge ubundi ngiye ngenera kuri komandi byanjye ni nka patane no ku munsi yes okay nibyo ukora gusa muri iki gihe nibyo nikore ariko ndashaka no kujya mu bindi ibiki ndashaka kubivamo nkareba nka ka business mbese kajya kanwara bize buri gihe none abakobwa nkamwe nyine bameze neza bateye neza bari kwirukira mu nyine mu bintu bitari byiza ugasanga umukobwa ari kunywa itabi sibyo ugasanga umukobwa ni ndaya sibyo ku mihanda hariho hose aho ngo bagiye no kubemerera gusora reka da amaye nka nako narimbeze naga ari mu gihugu ariko neze kari mu gihugu hanze da hanze senje gukora ikintu kari iwacu wewe ntabwo ushaka kuzabijyamo akibyo ntabwo nyine abantu bari kubiha agaciro cyane kandi ngo birimo kwiyangiza ariko ngo muririnda mwebwe birinda gute se ndabizi se nyine ngo baririnda iyo uganiye n'umuntu wabikoze ngo aririnda byafu okay akoresha uburyo yirinda ibyo birumvikana mukoresha ubwirinzi okay urabona rero iyi si yaka kanya ntago tugishaka gukora cyane nkatwe abari batoya sibyo nyine weho ubibona ute what do you say nyine twebwe ntago tugishaka gukora yaba abahungu ashaka kujya gupfubura sibyo yaba umukobwa ashaka kujya kwiyandarika ako ntabwo ari ukwiyandarika ngo bigiye kuba business yego rero buriya umva nkubwire buriya ntabwo ushobora kuvuga tugiye kugendera ku kindi ikintu ku kintu cy'undi muntu biba ngombwa ko umaze ugatekereza mu bwonko bwawe iyo uvuze uti ngugiye kugendera ku kintu cy'undi muntu nta nubwo ushaka kuzivuga tugiye kwikorera iki kintu uvuga tugiye kwiyambika cyangwa ngugiye kwigurira mbese n'akantu yes bisaba ko watekereza mu bwonko bwawe akaba ari wowe witekereje neza ukavuga uti wifatiye n'umwanzuro okay ukabona kubijyamo yes ubwo nyine ubijyamo wabikunda wabitekereje neza manje ukabivamo wabyakunanira ukabireka ibiki nk'ibyo nyine narushatse kuvuga okay noneho nano hari ikindi kintu kiriho muri iyi minsi ibintu by'imana ukabona umuntu nyine wenda no umuhanzi nani no umukomediye nyine bimurimo ariko nyine ashaka kubikora ariko nyine akabikora mu buryo butari bwo weho nyine ubyumvute kuba utarabijyamo kandi uri mukuru ariko ukabona nyine abari hasi yawe bashaka kubijyamo ukabona nyine kandi n'ababirimo bakuru biri kugorana buriya rero nibyo nari ndimo nkubwira ikintu kugira ngo umanze ugikore umanze ukagiha raporo yacyo cyangwa ukagifute ngo ugiye kukicarira ukihe umwanya wacyo ugitekerezeho neza nk'aba ngaho uvuga uti ngo abantu bajya mu ntuza muri ibyo ngibyo wari umbwiye ugasanga ngo biri kubonana cyangwa bashaka kubijyamo bari ko babyinjiyemo batamaze kubitekerezaho neza ariko uvuze uti ugiye kumanza ugitekerezeho neza unagihe ntuze umwanya wacyo icyo kintu ntabwo gishobora kukunanira cyakunanira ari wowe ubigize mu ruhare ngo iyo ikintu kikunaniye uba wabigize mu ruhare zagushiranye ubwenge buba bwabanye ubundi nimba ushaka ikintu ugomba gukoresha umwete
Nimba dispose ngo uvuge gutushaka kugura inzu mu mugi wa Kigali. Uko byagenda kose uzajya ukoresha utitaye ngo ucyungurambara cyangwa uragiki. Ariko ukore ku kintu wavuze wahoze uhoranira ushaka kugura inzu mu mugi wa Kigali. Nyine ibaze uri nk'umuhede, umuyede. Uri umuyede. Umuyede ku nzu y'umuntu. Amafaranga kugira ngo yabika azuzure wabigenza ute? Kugira ngo uzakore iyo nzu yawe cyangwa uyubake cyangwa uyigure. Buri urazi nziko neza nk'abayedi bahema nko mu 400 ngira ngo hari cya 5 dusipozinge buriya nk'ibintu ushobora gukora neza I Kigali naha naga bari nk'iwacu kandi tuba tuba mu nzu naga bari izacu yego ushobora kuvuga uti ngiye runaka hari ikintu nshaka kuzakora ukamanza ukavuga uti kanjye ne mahire rimwe ibintu bimwe mbishire hariya ubundi kofi nkore ni kofi nkore gutse kuno amafaranga agendera mu byo guhaha ugasanga tugiye guhaha umva uri kujya kure umuhungu akwiriye gushaka afite imyaka 20 zinga 21 sibyo umukobwa agibwa ngo ngo ningahe nawe ni 18 ndakareka ni 18 nico nene ko wayirengeje ko wayirengeje ubizi utese ni mbona narayirengeje Nago waburi hasi yaye. Nyine ubizi te nimo narayirenge. Nago burara bigaragaza barako. Yamaye kubera iki? Kubera iki? Nago wakuze cyaya. Umva. Nyine dore nyine nk'umusore wenda asoza kwiga afite imyaka 20-18 sibyo? Nyine ibaze agiye kujya mu kiyedi kandi uri kuvuga ngo arabanza kuri stock. Stock y'ibiryo nyine kugira ngo ubanze ubone stock. Ubwo rero iyo uvuze ngo tushaka kumanza ugire kucyugeraho. Nabwo uramanza ukamanza ukihamo inuza depanze. Ukavuga uti kamanze buri kimwe nyicira ku murongo. Ibi ni byo vuti ngo nzagura inzu muri Kigali ibizaba bizamo nyuma. Okay. Yes. None hari abantu nanone bafata ababyeyi kugakano. Gute. Ugasanga aramutoteja bya fo. Inashaka nyine ajye gushora nk'abandi abeho nk'abandi. Kandi nyine mwebwe muri kuvuga ngo gutangira gukora ngo banze ukore stock. Nyine yajya gukora iyo stock ashaka kubyo bwo gukora stock akayango banze nyine atanga igitambo. Abona ayo mafaranga nyina ntabwo ashaka guhita kwa kora ngo azamuke gakiye gakiye ibyo birumvikana yes hagiye umwana abavuze ati kajya gushaka amafaranga ari kuvuga uti ngana ayo mafaranga ni nyabona nza yakoresha iki ngiki ugasanga mary wese amuhamagara amubwiye uti umwana wanjye ngize akabaza kanaka wangeza gute kujya ntabwo uri kubyumva abantu nkatwe nyine bakiri batoya nawe nyine uri umusore w'umukobwa nako uracyari ndo umukobwa umukobwa utarashaka bamwita ngo iki eh ni umukobwa sizo none ni iki akatari umukobwa ni umukobwa abakiri umukobwa ni umukobwa sizo okay uri umukobwa mutoye ariko ushaka amafaranga nago ushaka gukora kuka nyine ngo ngukore gato gato niba wahinga imboga ukazigurisha ngo yakuremo wowe ushaka gufatirana nyine mama amereza amafaranga nje gushinga no stop umva nkubwire buri uvuze ngo tushaka gufatiranya nani bwo azamenya gufatirana umva nyine nani bwo azamenya yuko nimba ari ninzo wabonye kiya kuvunye ugomba gukora utitaye ngo ushaka gufatirana nimba ari gufatana nimba ari nibiki wakoze ku buryo ubuzi neza ubone y'amafaranga utayavuniki nani ubwo munya no kuyajira yes ubwo wewe nyine uravunika kugira ngo nawe rabwo suriri gubaza koko cyuze nk'amari buse tubonye nk'inshuti yawe ikakunyomoza cyangwa ikaguta ibigori byagenda bite ikani ibigori gute nye duhuye n'inshuti yawe ikuze akaduha amakuru arenza yo nkayo duhaye ye baba wenzi ko na yavuga aho bwagisha no kuvuga n'ibirenze yangana atari kuvuga akavuga ibyiza cyangwa ibibi akavuga ibyiza ibyiza kuri wewe cyane uri muri Kigali ati nukuri nukuri tinyimana yego ko none se nkubeshe nago ndi kukubeshya ni bibazo kabisa ni bibazo gutese nyine twebwe dushaka gukorera amafaranga mu buryo butari bwo uhura n'umukobwa akakubwira nge ndi muri business man ndinjiza none washaka no kumuvugisha akaguha faka cyane ibyo byo bibazo nawe urayitanga faka oya sinshobora nago wakicara ukabaza ngo business yihe wenda ukabona zungusha amabuna urabyumva iyo mubajije tise kumba no uhagaze ahangaha ugiye he ngo tugende nkavuga wapi hari umuntu negereje ngiye ahantu tugiye kujya hagana heze mugiye muye business ubwo nyine ashobora nko kugukorera agasinye ukahita wibaza icyari cyo kwita wishyiramo imagine ukahita wumva icyo akubwiye Okay. Cyane gose. Nawe rega ubahunga buri umuntu mukuru. Ubwenge burakora? Yes. Ubwenge buba bukora hano hose. Nyine nari ndi kubwira ubura n'umukobwa. Kabwira ati "Mani nge ndi muri business." Wangwa business yihe mukobwa ko.
koko muzi kwa nakintu ukora nyine ukabona umukobwa ameze neza arisiga asa nk'umwinka gusa nyine usa nk'unwa matanako asa nk'unwoyinka yanyoyinka yanyoyinka amata menshi sinzo noneho umuntu ugukurikirana cyase nk'umuntu ukubona cyase hari abantu bakubona ariko batazi kubayeho yes nyine abatazi ko bana bagira inama bamwe na bamwe bitewe nyine nawe ufite aho kubivugira ariko urababona ni muntu avugana soba nko mu gipango kamara umwaka utaravugana n'umuntu bitewe n'igihe agenda bitewe n'igihe uziraweho cyangwa se bitewe na gahunda zanyu ukuntu zipanze yego buriya njye naje kureba yego ubuzima babugoye kuri kuvuga gake yego ubuzima babugoye naje kureba ubuzima babugoye none ejo bundi aho mviriye hanze mvuze ute ngo nje naha mu Rwanda none se mbona ko isi yabaye nk'inuza nk'isubira inyuma hasi cyane isubira inyuma cyayihuta cyane oya isubira inyuma urebye kuko ari ibintu ureba ukavuga uti se nk'ibi ngibi bizarangira ryari bizagenda gute ukabona bikugucanga imbombo ni ibintu rwose ewan ntabwo byose stay fresh cyane okay nyine turi gusoza nk'isomo ry'ubuzima nyine isomo ry'ubuzima nyine wabwira nk'umuntu ati nyine isomo ry'ubuzima ku bwawe ku giti cyawe ni nk'iri nk'isomo ryanjye rero buriya ikintu nasokera ko umbwira ni nk'aba sister nabwira nk'aba sister buriya bakajye bifuza kujya ariko amafaranga bayakuye nko mu bagabo nk'ikintu cya mbere ni ku muntu ashobora nko kubashakira akazi cyayaba ubwite ngo ngwino ko n'akazi ukumva uti akazi ngakazi k'ukweza akazi ko guhora hano oya ntabwo uba warikuye mu nda ugasanga uri kubwira umuntu uti se sister waje tukagenda hari ahantu umukazi ugakorera nk'amafaranga n'aya ngaya ugasanga yigize inani ngo wapingiye mani njye ngo mfite ahantu njye nk'akuri zanjye asa n'izi ngizi ibyo ntabwo nabibonera umwanya ugasanga kwishituyeho yes rero ibyo ngibyo ntabwo bikigezweho niba umuntu akubwiye uti vayo mu kazi aba ari akazi ntabwo ushobora no kumenya ko ushobora no kukamaramo n'igihe kinini cyane mukure amaboko mu mufuka rwose mukore ntimukaye mvuga uti mugiye kugendera ku bagabo oke nyine isomo isomo nyine ku giti cyawe ku giti cyanjye ku giti cyanjye icy'isi yakwigishije ni igihe icy'isi yanyigishije cyakoze icyo navuga yaguyemo ubwana nari mfite ubwana bwinshi mu mutwe urakamarine nari mfite ubwana bwinshi mu mutwe none ubu ngubu nshya bari no kukugurisha pe yesu ubu narakamiritse cyane oke ngaho reka dusoze twari turi kuganira ajya Uwamahoro na Nadine oke Uwamahoro na Nadine twaganiye neza kandi wakoze nizera komenti zizagenda zigaragara kandi ntabwo ari uyu munsi gusa dukoranye n'ejo bundi tuzongera dukorane feedback niziboneka uzajyana nawe ubibona kuri YouTube ntakibazo kubirebera kuri Eric TV abantu batabizi hajya ubwo abakiriya bagusanga hehe mu bintu ukora yes nyine hari abantu ibintu ukora hari abantu nyine bakenera nk'uko nshobora nko kubaha nimero zanjye nimero zawe bakajya ari nk'icyo bashaka kugira bakajya bamamagara nkajya ugiye gutanga nimero kuri kamera cyangwa uzazitanga ubundi oya nzazitanga ubutaha ntabwo nshobora kuzitanga ubu ngubu oke oke sawa naribi rero amahoro komeza ugubwe neza cyane rwose sawa reka dusoze naho ubutaha naho ubutaha sawa sawa sawa